Niko ye, ninde muri mwe wari wakubitwa agata ubwenge? Yewe, nakubiswe igipfunsi kimwe ntubwenge, guhera ubwo sinongeye kurwana. Ndakunda kurwana cyane, niyemera, abantu bakanshimagiza ngo ndi indwaye. Noneho rimwe baza kuduteranya n'umwana w'Umutanzaniya. Njyewe uko nshyanuka, nzenguruka, nzenguruka, banyogageza, nidunda, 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 nikaraga, nikaraga. Umwana aranyitondeye, tutararwana arantanga, ankubita igipfunsi kimwe mu jisho. Ndazenguruka, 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 sinagwa. Cyokora aho kugwa nataye ubwenge, cyokora nsigara mpagaze. Noneho bagiye ndabatungura, bagiye kubona babona ndirimbye indirimbo y'igihugu ya Tanzania. Abantu bati: "Mugifate, kirasaze, mugifate." Baramfata. Nuko byarangiye. Guhera ubwo ibyo kurwana byarangiye gutyo, sinongeye. N'ubu ngubu iyo nanjye kubona abantu bacangacanga ibipfunsi, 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 keretse iyo ndi kumwe n'umugore wanjye muzanye ibyo kurwana. Urumva, umugore wanjye sinamwereka ko ndi umunyabwoba, mpita nihagarara, ngacanga, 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 kandi mvuze urusaku cyane kugeza igihe abantu badukijije.